Amazina yanjye nitwa Akimanizanye Agnesi. Dutuye ni mu murenge ni mu karere ka Musanze mu murenge wa Cyuve kagari ka Rwebeya mudugudu wa Nyarubande. Uburwayi nahuye n'uburwayi byatangiye mu 2012 mu kwezi kwa gatatu gutyo byaje nari ntwite indiri mu mezi abiri atatu ikiri ntoya njya ndwara ntangira kurwara njya kwa muganga barasuzuma ariko bagasanga umwana nta kibazo afite bakagerageza kumpa imiti nyine uko bashoboye nk'abaganga genda noroherwa bigeze aho biza gukomera hano mu Ruhengeri mbona bikwanga njya kwivuza mu bitaro byo kwa Nyirinkwaya I Kigali ndwariramo nk'icyumweru nabo bagerageza uko bashoboye noroherwamo gake ndagaruka tubira mu agataho ngaho nyine ubwo mu buzima busanzwe sinzi niba nasobanura ibyo nakoraga nari ndi umwarimu icyo gihe tubira mu kazi ngeze aho noneho ndongera mererwa nabi tubira kwa muganga ngezeyo barapima nabwo indwara bakagenda batabibona neza umwana bakabona ari muzima ariko njye najyaga ndibwa amaguru kugenda bikanga baramvura uko bashoboye ariko baza kuvuga ngo birashoboka ko biterwa n'uko bantwite nimara kubyara ubwo bizashira njya kurwarira mu rugo igihe cyo kubyara kigeze ndagenda barambaga bateruramo umwana bamaze kumuteruramo nyuma y'ibyumweru nka bibiri umwana avutse nibwo none ikibazo cyaje gifite ingufu nsubira kwa muganga bigeze aho bihita bibamo na paralyse no kugenda gake byaranze ubundi bajyaga bagenda bamfashe bangendesha biranga nabyo amaguru aba paralyse burundu nibwo muri hano muri hopitali ya Ruhengeri banyu bamaye transfer njya muri CHK ndwariramo bafata ibizamini byose bishoboka nkuko bajye bavura abantu nyine bari gushaka indwara nuko bigenda biba negatifu baza kuncisha muri skaneri bapimye mu mugongo basanga hari ikibazo kirimo umugongo mu rutugu rw'umugongo baravuga ngo ubwongo ni ikituntu cyo mu magufa bantangiza imiti y'igituntu cyo mu magufa amaze bongera gupima ubundi buryo bajya babipimamo kugira ngo barebe ko byakoranye n'ubwonko akaba ari byo byaba byaranteye paralyse byo babipimye basanga bitarakoranye n'ubwonko ariko baravuga ngo twe gukomeza gufata iyo miti y'igituntu imiti nayifashe amezi 11 yose ndayirangiza noneho ndi mu bitaro hari ukuntu bagendaga bashakisha ibyo ari byo byose byateye uburwayi baza gupima mu nda hari ibyo bapimye baravuga ngo hari ibintu babonye baza kubaga ariko babaga kubera ko babaza impande babaga uruhande rumwe bakabaga n'ahandi bituma ndyama mu buryo bumwe nkaryama ngaramye bituma ncika ibisebe ku kibuno ngo bambaze bwa mbere rero bimaze ibisebe bitangiye nko gukira aza undi muganga aravuga ngo babaze nabi ngo warongera mbage mbanza kubyanga ariko mbona nta kundi byagenda ndemera barabaga n'ubundi abaga hakurikiyeho nanone abazi impande zombi bituma ngira bya bisebe bibi bisebe binini cyane bimbesha mu bitaro bagerageza kubivura birananira bimbesha mu bitaro imyaka irenga ibiri hanyuma haza umudokotera agenda nkurikirana ashakira umuganga uko bayabivura kubera ko byari binini bisaba ko kugera aho bomora bakomeka hahandi bisebe biri ariko ko nayo narananutse cyane bakaburaho aravuga ngo ngerageze kurya igihe kigeze rero yaranze sinzi aho bakuye inyama bomora hamwe bomeka hahandi bisebe biri ibisebe babirakize imyaka irenga nk'ibiri ndwara ibyo bisebe none bisebe bimaze gukira niko bambwiye ngo none nshobora kujya kurwarira mu rugo ko n'ubundi ibindi byari bisigaye mbese ibyo bari bashoboye bakoze ni ibyo ngibyo hanyuma nza kurwarira mu rugo gutyo kuko ntabwo nari kuguma mu bitaro ni uko nguko bimeze bujyanye n'uburwayi yego maze umwaka ndi mu bitaro akaguru k'iburyo kaza kugira ikibazo kazamo icyo bita gangrene bapimye rero bansubije muri CHK basanga ngo byatewe n'umutsi wazibye amaraso ntiyagera mu kuguru
none biba ngombwa ko ukuguru baguca kuko nguye bataguca byari kugenda bifatana ahandi ubwo uko nafashwe igice cyose cyabaye paralizi nuko baguciye kuri paralizi nuko asigayana gukora cyari paralizi na nubu ngubu nta kintu byahindutseho byakomeje kuba paralizi nubu akaguru kasigayana kuko ari paralizi ubwo rero nako baragaciye nkomeza mba mu bitaro n'ubundi bisebe by'akaguru birakira ariko asigara bya bindi byo kukibona bijya biterwa n'uburwayi abantu baryamye igihe kirekire bira bisebe ntabwo bijya bipfa gukira ariko igihe kigeze nyine ubwo nibwo umuganga Dr. Ncyaki umuganga ubishoboye arabivura birakira ibyo bisebe ariko ubundi burwayi bwa paralisi bwo bukomeza kubaho ngaho nange ubushobozi bwambanye bice kubera igihe kinini namaze ndwaye niba uriyongera ubushobozi nari kuba nakomeza wenda nko muri Faisal bakaba bamfasha bakareba neza ikintu kibitera nubwo bavuze ngo ni igituntu cyo mu magufa ariko ntago igituntu nubone nzi ko igituntu gikira kandi ntago nabamaze iyo myaka yose ari cyo ngo be bikimeze gutyo ubwo iyo ngira ubushobozi nari kujya muri Faisal wenda bakareba ikintu cyabiteye neza bakareba icyari cyo niba umuntu akanamenya impamvu yaba yarabiteye ubwo nubwo ndi hano ariko ubwo ndi mu kigare ntasobanukiwe neza ikibazo ukuntu bimeze kubera no kuryama n'igihe kinini mumara ubona ko harimo ikibazo kubera guhora ndyamye amara ntabwo akora neza inshuro nyinshi mpora na constipation nabi kandira mumara nkabyumvira mu kuguru ubwo bise ukuntu bikoranye n'amara no kuguru ntabwo bisobanukiwe neza ni ikibazo ikibazo ni paralizi ariko no mumara ubwo ndimo isashika mancije muri ekografi baravuga ngo mara nta kibazo afite ariko ngiye mba numva harimo ikibazo kuko ariko uretse ko dogiteri yambwiye ngo bishobora ko ngo biterwa nuko mara ndyamye amara ntakore muvoma ntakora muvoma na mara ntakora neza ubwo ikibazo ubwo ni paralizi ntago nzi ikintu kibitera kuko mu mugongo bazanye umunerologa wo muri sihasika aravuga ngo amagufa ari mu mwanya wayo ubwo ntabwo nzi rero ikintu kitumye iyo paralizi ivaho kandi urumva niba ari n'igituntu imiti nayo amezi 11 sinzi niba ntacyo byaba byaramaze ubwo ntabwo bisobanutse neza ubufasha nifuza mu bijyanye no mu buzima busanzwe nifuza kuba nabona inzu none icyo ikindi nkifuza kuba nabona ubufasha bwo kuba bamvu nakwivuza mu buvuzi burenze aho bari abamvuye inzira bijya bicamo njya nandika handikira nsaba ku murenge nabo bagasaba ku karere nyine urumva gusaba ni ugusaba hagiye wenda bajya bahinduranya nk'abayobozi cyane nko ku murenge ugasanga abantu baba batazi umuntu bavuga se buri gusaba nyine abari ugusaba umuntu abonye ibyo byaba byiza kurushaho ko ari uwabishobora kantera inkunga bigakorwa nabyo byamfasha kuko hari igihe ntekereza muri leta nkavuga se ubundi leta yo ibibazo byose yabyikorera kuri ubu uyu mubyeyi aravuga ko ubuzima bwe buri mu kaga gakomeye kubera ko yibera mu buriri dore ko ngiye atabonye umugiraneza umuterura ngo amushyiremo kagara amusunike amugeze hanze ngo uyu mubyeyi yibera mu buriri iminsi yose dore ko ngo n'umugabo we yabonye ahuye n'ubu burwayi maze aramuta amusigira abana batanu harimo n'umwe muri bo ufite ubumuga nubwo inzu uyu mubyeyi abamo ayikodesherezwa n'ubuyobozi arasaba ko aramutse abonye inzu ye bwite yabanamo n'abana be ngo byaba byiza kurushaho kuruta gutegereza ko imuhana akazi imvura ihise ikindi kandi ngo aramutse abonye n'ubufasha bwo kwivuza nabyo byamufasha kurushaho mu bijyanye no mu buzima busanzwe nifuza kuba nabona inzu none icyo ikindi nkifuza kuba nabona ubufasha bwo kuba bamvu nakwivuza mu buvuzi burenze aho bari abamvuye gusaba nyine abari ugusaba umuntu abonye ibyo byaba byiza kurushaho ko ari uwabishobora kantera inkunga bigakorwa nabyo byamfasha twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa cyuve buteganyiriza uyu mubyeyi n'abana be ku bijyanye n'ibyifuzo bye maze ku murongo wa telefone duhamagaye umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge bwana bisengimana janvier ntiyaboneka gusa iyi nkuru turakomeza kuyikurikirana tuzayibagezeho mu makuru yacu ataha uretse kuba yarahuye n'uburwayi budasanzwe amaranye igihe kirekire bukaba bwaramusigiye ubumuga bw'ingingo uyu mubyeyi akimaniza nyanyese aranavuga ko uburwayi yahuye nabwo bwatumye ahagarika akazi burundu dore ko ngo yahoze ari umwarimu kazi gasto nirembere BTN TV.
karere ka Nyarugenge umurenge wa Gitega arasobanura inzira y'umusaraba amaze mu gihe gisaga imyaka 5 kuva yabyara umwana akaza gusanganwa uburwayi mu maraso akaba yaraje kwiyambaza inzego z'ubuyobozi ngo zishobore kuba zamufasha kuba yavuza umwana ariko zikaza kumutererana n'uko agiye kubisobanura ubwo twahoraga nawe mu mujyi wa Kigali rwagati umwana ndwaje mu bitaro yatangiye kugwara kuva ku mezi 7 ubwo agejeje imyaka 6 buri munsi abarwaye niyo ntashye mara iminsi 3 muhira nkagaruka ubwo nagerageje aho nitabaza ubuyobozi ngo nyabura bujye bunkemura ikibazo cy'inzu nandikiye akagari kacu kakora mbasaba yuko banshakiraho kuba nyabura akagari kansubiza yuko nta bufasha gafite nandikira umurenge wacu wa Gitega unsubiza ko nta bufasha ufite nandikira akarere kacu ka Nyarugenge ngezeyo nabo bansubiza mu murenge wacu wa Gitega tuye mu murenge wacu wa Gitega barambwira ngo twakubwiye yuko nta bufasha dufite ugarutse hano kumara iki Nose ko nandikiye akarere kakaba kancuje hano mwarebye urupapuro mfite ngo wagiye kubandikira ngo twakubwiye yuko nta bufasha dufite Nose ndabigenzana ngibyawe bipfira mu kagari ngo subira iwanyu mu kagari ndamanutse ntubiye mu kagari kakora tubiyeyo barambwira ngo ko akarere kakubwiye yuko ujya ku murenge nguje hano kumara iki Nonese ko ku murenge bambwiye ko ngaruka hano ariho bipfira ubwo ndangije subira ku murenge wa Gitega Nsubiyeyo ubwo nyine umwe mutwara ku rutugu undi nkamuheka ubwo ndangire nsubiyeyo barambwira ngo ko twakubwiye ko hano nta bufasha buhari bugarutse kumara iki njye ahora arwaye bamwongera amaraso amamfegisi yo mu maraso adashira guhumeka nabi noneho ntibirangira inkorora zidashira mbega nibyo mporamo yabaye nkuru zingarangana nk'umunyereri uyu nguyu urebyara mu rutuyu mpetse akomeza asaba abafite umutima wo gufasha kuba bamufasha ngo dereka ibitaro byigeze kuba byamusezerera igihe umwana yaramaze kuba yakoroherwa ariko akaza kuburaho yerekeza kurubaka abamaze igihe gisaga amezi 6 ibera kwa muganga n'abana be 2 ubwo neneho rero ndasaba ubufasha bwaho nabo iyo ntashye mba hanze barambwira nta bufasha bafite bigize no gupanga kunyura baburaho banyura ntahaye ari mu gace ka Kimisagara afite undi mugore tera nkungu wari we wese arangoboka iyaje nkungu nta n'umuntu ngira no mungemurira nk'ikintu najya nk'uwo mwana bega ibintu bijyanye n'ibyo ngibyo ubwo twateguraga inkuru twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Gitega ntibyadushobokera ku kibazo cy'umuturage uvuga ko yatereranywe nabwo iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha